Ariko Imana yo mu ijuru niyo buhungiro bwacu, niyo mbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Niyo mpamvu tutazatinya. Witinya, witinya. Yesu nashimwe, haleluya. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe. Ndashimira bene data, inshuti, abavandimwe, aho muri hose hirya no hino munkurikira, mukurikira iyi channel Ijambo ry'Imana TV. Ndashimira abakomeje kubana nanjye mukantera inkunga. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza. Ndongeye ndagarutse rero. Amazina nitwa Evangeliste Kaziyake Vincent, mukozi w'Imana, kandi ndashimira Imana ko ikomeje kuturinda no kubana natwe. Ndashimira Imana ko yahabaye, ikatwitaho, ikatugirira neza. Imana nihimbazwe. Iki gitondo nongeye kugaruka bazana ijambo ry'Imana. Imana yagize neza, yakoze imirimo, yakoze ibitangaje byinshi. Twabonye imbaraga z'Imana, twabonye urukundo rw'Imana, twabonye uburinzi bw'Imana. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Bakristo bene data, mwebwe munkurikiye, katubanze turirimbe indirimbo ya 45 mu ndirimbo z'agakiza, ivuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza. Iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi ko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora, ariko icyo nzi ko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Amina. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Turashimira Imana ko yakoze imirimo ikomeye, kandi muri iyi ndirimbo aravuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwamenya uko bingana, nta n'uwamenya uko biri. Turashimira Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Turashimira Imana iturinda, ikabana natwe umunsi ku munsi. Turashimira Imana ibana natwe mu ngendo dukora. Turashimira Imana ituma turyama tugakanguka bigakunda. Imana yo mu ijuru ni ishimwe. Bakristo bene data, reka dusome ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi. Tugiye gusoma Zaburi ya 46, Zaburi ya 46. Fata Bibiliya na dufatanye dusome ijambo ry'Imana. Zaburi ya 46 iravuga ngo Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nicyo gituma tutazatinya n'aho isi yahinduka, n'aho imisozi yakurwa ahayo ikajya imuhengeri, n'aho amazi yaho yahorera akibirandura, n'aho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo. Imana ishimwe cyane. Kasubiremo: Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nicyo gituma tutazatinya n'aho isi yahinduka, n'aho imisozi yakurwa ahayo ikajya imuhengeri, n'aho amazi yaho yahorera akibirandura, n'aho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira kuri iri jambo: Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Haleluya! Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana ishimwe ko ariyo buhungiro bwacu. Arangije ijambo ry'Imana akomeza riravuga ngo nicyo gituma tutazatinya, nicyo gituma tutazatinya n'aho isi yahinduka. Imana iyo wayigize ubuhungiro bwawe, Imana iyo wayigize imbaraga zawe, n'aho isi yahinduka ntabwo tuzatinya, n'aho isi yahinduka ntabwo watinya. Imana ni ishimwe cyane. Turashimira Imana ko ariyo buhungiro bwacu, turashimira Imana ko ariyo mbaraga zacu. Haleluya! Wowe unkurikiye, mwene data, wowe unkurikiye, wumvaga birenze, wumvaga byagucanze, wiringiye abantu biranga, wiringira abakomeye biranga, wiringira imiryango biranga, wiringira amashuri wize biranga. Ariko uyu munsi nkuzaniye ijambo rivuga ngo Imana niyo buhungiro bwacu, Imana niyo mbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Twabonye imbaraga z'Imana, twabonye ubutabazi bw'Imana. Imana yagiye idufasha, Imana yagiye ibana natwe. Inshuti zatuvuyeho, abavandimwe batuvuyeho, imiryango yadutaye, ariko Imana niyo yabaye ubuhungiro bwacu. Haleluya, Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo niyo mpamvu tutazatinya n'aho isi yahinduka. Bene Data, isi ijya ihinduka, isi irahinduka, inshuti zirahinduka, abavandimwe barahinduka, imiryango irahinduka, ariko niyo mpamvu tutazatinya niba Imana ariyo wagize ubuhungiro bwawe, niba Imana ariyo wagize imbaraga zawe. Nta mpamvu yo gutinya, nta mpamvu yo guterwa ubwoba n'ibyo ucamo, nta mpamvu yo guterwa ubwoba n'ibyo unyuramo. Imana niyo buhungiro bwawe. Yizere, uyihange amaso, uyitegereze. Ibyo yavuze no kubikora izabikora. Hari igihe isi ihinduka. Guhinduka kw'isi ni uko abo mugendana baguhinduka, abo mubana bakaguhinduka, igihe inshuti mwabanaga nazo ziguhindutse, igihe umugore washatse aguhindutse, igihe umugabo washatse aguhindutse, isi iba yahindutse. Ariko iyo wagize Imana ubuhungiro bwawe, Imana ukayigira imbaraga zawe, Imana iraza ikagufasha. Niyo mpamvu ijambo ritubwiye ngo ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Ni Imana iserukaho rukomeye, ni Imana igutabara igihe abantu bagutaye. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Turashimira Imana, twabonye imbaraga z'Imana. Abantu baratujugunye, Imana iradusama. Abantu baraduta, Imana iradutoragura. Abantu baraduca, Imana iratwifatira. Turashimira Imana yabaye mu ruhande rwacu. Haleluya, Imana nishimwe cyane. Abantu barakwanze, ariko Imana iragukunda. Abantu bakuvaho, Imana ntiyakuvaho. Abantu barakujugunya, Imana ntiyaguta, iragufata. Imana nishimwe. Haleluya. Iri jambo riramfashije, nawe rigufashe. Imana niyo buhungiro bwacu, ni imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Haleluya. Igihe inshuti zakuvuyeho, Imana yo ibihari. Igihe abavandimwe bagiye, Imana ibihari. Igihe ubona byanze mu kazi, Imana ibihari. Icya mbere ni ukugira Imana, ukumva ko Imana ariyo byiringiro byawe, ukumva ko Imana ariwe mufasha wawe, ukumva ko Imana ari izo mbaraga zawe. Ibindi byose bijya birangira, ibindi byose bijya bigira iherezo. Amafaranga wayatunga akagenda hashe pazo miniwa, inshuti wazigira nyinshi, ariko igihe cyagera zikagenda. Abavandimwe mwavukanye mukonka ibere rimwe, igihe kijya kigera bakagenda, bakakuvaho, ugasigara uri wenyine. Ariko nagira ngo nkubwire, ngo ngutangarize ngo Imana niyo buhungiro bwawe. Nta handi wahungira, nta handi washakira amahoro, nta handi washakira ibyishimo, nta handi washakira umunezero uretse mu Mana honyine gusa. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Bakristo bavandimwe, nshuti z'umusaraba, ntagira ngo mbatangarize ngo ntimwihebe, ahubwo Imana muba ariyo mugira ubuhungiro bwanyu. Ntiwihebe, ntucike intege, ahubwo gira Imana, gira Imana mu buzima bwawe, tunga Imana mu buzima bwawe, gendana n'Imana mu buzima bwawe, bana n'Imana mu byo ukora. Imana uba ariyo igira iya mbere mu kazi ukora, Imana aba ariyo umwanya wa mbere mu bucuruzi ukora, Imana yiha umwanya wa mbere mu rugo washatse, Imana umwanya. Haleluya. Kuko ibyo byose wishingikirijeho hari igihe birangira, hari igihe ubuzima burangira, ahubwo Imana yo mu ijuru ukaba ariyo musigarana. Imana nishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe. Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nagira ngo mbabwire ngo niyo mpamvu tutazatinya. Igihe uri kumwe n'Imana, iyo ubukene buje ntabwo bigutera ubwoba. Uravuga ngo hari yavuganye nanjye, uravuga ngo hari Imana iri kumwe nanjye. Igihe ubona byanze mu kazi, Imana ariyo wizeye, ntabwo utinya, ntugira ubwoba, kuko ijambo riratubwiye. Aratubwiye ngo naho isi yahinduka, ntabwo uyu muntu azatinya. Ntaho ibibazo byaza, ntabwo uyu muntu atinya, kuko Imana yayigize ubuhungiro, Imana yayigize imbaraga mu buzima bwe. Imana ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Turashimira Imana itajya idutererana. N'aho abantu baduta, Imana ntiduta. N'aho abantu batwanga, Imana ntitwanga. N'aho abantu bagusiga, Imana ntizagusiga. N'aho abantu bakuvaho, Imana ntizakuvaho. Haleluya! Imana nishimwe cyane. Imana yiha umwanya wa mbere mu buzima bwawe, Imana yiha umwanya mu kazi ukora, Imana yiha umwanya mu rugo rwawe, Imana yiha umwanya mu bana bawe. Igira ibyo yikorera, kuko ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Abana b'abantu, hari igihe kijya kigera ukabana n'umuntu, wagera mu byago akaguta akagenda. Hari n'ijambo ry'Imana muri Yesaya rivuga ngo: "Nzakugenda imbere, hataringaniye mparinganize, nzamenagura ibirizo by'ibyuma, nzacamo kabiri, nzamenagura n'inzugi z'imiringa." Ijambo ry'Imana, Imana yo iravuga ngo: "Nzakugenda imbere." Ariko umuntu iyo agiye kuvuga arakubwira ngo: "Nkuri inyuma, nkuri inyuma." Niko abantu duteye. Umuntu uramubwira ngo: "Ngiye, nkuri inyuma." Yaba afite gahunda agiye gupfa, akakubwira ngo: "Yikore, nkuri inyuma." Ariko uragira ngo ubwire ngo mu by'ukuri uyu muntu ukuri inyuma, iyo ugeze mu kibazo arakata akigendera. Uyu muntu ukuri inyuma, iyo ugeze mu kigeragezo ntiwongera kumubona. Uyu muntu ukuri inyuma, iyo ugeze mu burwayi ntiwongera kumubona. Hari n'abavuga ngo ni ibyaha, hari n'abavuga ngo ni ibibazo yiteje, hari n'abavuga ngo niwe wabyishyizemo. Ariko Imana yo mu ijuru, haleluya, Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana nishimwe cyane. Haleluya! Ndafashijwe. Imana ishimwe. Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Turashimira Imana ko yabanye natwe kandi ikaba ikomeje kubana natwe. Imana igenda itwita uko bwije n'uko bukeye. Turashimira Imana. Nshuti mwene data wo nkurikiye, ngira nkubwire ngo witinya, witerwa ubwoba n'ibyo uhura nabyo. Imana, icya mbere mupfa kuba muri kumwe gusa. Gendana n'Imana mu rugamba ufite, bana n'Imana mu bigeragezo ufite, bana n'Imana, kandi wizere ko Imana yo mu ijuru, aho abantu bagutaye, Imana yo ntiguta. Aho abantu bagusize, Imana yo ntigusiga. Haleluya! Ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nubwo urira, ayo marira urira irayazi. Nubwo ubabaye, ubwo bubabaro bwa umubabaro wawe irawuzi. Nubwo watawe, Imana irakuzi, iri kumwe nawe. Nubwo waretswe ukangwa, niyo ari ukikunyuramo, Imana yaravuze ngo: "Nzakurutisha abandi, nzakurutisha amahanga." Kandi Imana ishimwe cyane, kuko Imana ibasha gukora cyane biruta ibyo dusaba n'ibyo twibwira, nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Gwiza imbaraga z'Imana mu buzima bwawe. We wari ucitse intege, ongera wuzure imbaraga z'Imana. We wabonaga utinze ku bantu, uvuga ngo abantu baragutaye, uvuga ngo abantu barakuretse, uvuga ngo abantu barakwanze, uvuga ngo abantu bakuvuyeho, ibyo byigucerereza. Icya mbere ni uko Imana muri kumwe. Icya mbere ni uko Imana itagutaye. Icya mbere ni uko Imana itagusize. Abantu bagomba kuguta, ariko igihe nikigera, Imana yongeye kukugaruka, Imana yongeye kugaruka igukuye muri iryo shuri urimo, abantu bazaza bagushake, abantu bazaza bakwikubita imbere, abantu bazagaruka kandi bazaza utabahamagaye, bazaza atari ugiye kubashaka. Imana ni ishimwe. Icya mbere ni ukubana n'Imana neza. Imana ishimwe cyane. Icya mbere ni ukubana n'Imana, kandi Imana ukaba ariyo wegurira umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose. Niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo: "Ukundishe Uwiteka Imana yawe ubwenge bwawe bwose n'umutima wawe wose, ibindi byose izabigenza neza." Imana niyo buhungiro bwacu, Imana niyo mbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba, kandi niyo mpamvu tutazatinya n'aho isi yahinduka. Imana nishimwe cyane. N'amazi ajya ahorera, ngo n'aho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo. Ibibazo bijya biza bikihinduriza. Hari igihe ujya kubona ukabona amazi arihindurije, hari igihe ujya kubona ukabona ubuzima burihindurije, hari igihe ujya kubona ukabona ibibazo birahorera. Ngo no guhorera kw'ayo mazi ntabwo tuzatinya, ntabwo tuzaterwa ubwoba nabyo. Amazi ajya yihinduriza, ibibazo bijya biza bigahorera. Birahorera mu rugo rwawe, bijya bihorera mu mibereho yawe, birahorera mu kazi ukora, birahorera ahantu hose uri, birahorera mu bucuruzi, bishobora guhorera, amadeni akaba menshi, uburwayi bukaza ku buzima bugahorera, bukaba bwinshi, bukisukiranya. Ariko Imana yo mu ijuru niyo buhungiro bwacu, niyo mbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Niyo mpamvu tutazatinya. Witinya, witinya ibyo uri gucamo, witerwa ubwoba n'ibyo ugendamo, n'ibyo ugenda uhura nabyo. Witinda ku bantu bagusize, witinda ku bantu bagutaye, wikererezwa n'abantu bakuvuyeho. Izera Imana. Imana ishobora byose. Imana irakiza, Imana iratabara, Imana ikura ku cyavu, Imana irazahura, Imana yica umwaku, Imana itugirira neza uko bwije n'uko bukeye. Witinya, witerwa ubwoba n'ibyo ucamo. Nari nkuza n'ijambo rivuga ngo izera Imana, kuko Imana niyo buhungiro bwacu. Imana ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana nibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza. Reka dusenge Imana. Wowe ushaka ko dufatanya gusenga, reka dusenge, reka dusenge. Wongere ugwize imbaraga z'umutima, wongere wizere. Wowe wari utakaje ibyiringiro, wowe wari utinze ku bantu, ukererejwe n'abantu, ukaba wumvaga gusenga wabihagarika kuko warasenze ubona nta gisubizo, urasenga ubona ntibihinduka, burwayi urwaye urasenga ubona ntibuhinduka, urasenga ubona ibigeragezo birushaho kwiyongera. Ariko nagira nkubwire ngo humura, tuza umutima. Imana niyo buhungiro bwawe kandi ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Izera Imana ko n'uyu munsi wa none Imana yakora. Ukimara kumvira ijambo, Imana ize mu buzima bwawe. Ukimara kumvira ijambo, Imana ikugereho. Ukimara kumvira ijambo, Imana igira ibyo ihindura. Ukimara kumvira ijambo, Imana igira ibyo ikuremera. Urakoze kuba ukurikiye iri jambo ry'Imana. Reka dusenge, Imana iduhana umugisha. Turagushimiye, Imana yo mu ijuru, kuri Imana ishobora byose kandi uri umukozi w'umuhanga. Izina ryawe nirihimbazwe. Abakurikiye iri jambo ubaha umugisha, kandi abafite intambara, abafite ibibazo, abafite ibigeragezo bitandukanye, abafite uburwayi, abafite kwiheba mu mitima yabo, abafite agahinda, abafite amarira, abo bose ndabakweretse mu izina rya Yesu, kugira ngo ubahe amahoro kandi ubagenderere, bongere bagire icyizere, bongere bakwizere, bongere bumve ibyiringiro, bongere bumve imbaraga z'ubutabazi muri bo, bongere bumve Imana, bongere bumve kandi bongere, Mwami, bibuke ko ari wowe Mana ishobora byose, bizere ko ari wowe mufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Abantu barabataye, inshuti zibavaho, abavandimwe baragenda, aho bari biringiye baragenda, bari biringiye amafaranga, amafaranga yaragiye. Ariko iyi saha bongeye kumvira ijambo, bongeye kwizera ko ari wowe ushobora byose, ari wowe wabatabara. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Buri muntu wese umugereho kandi abone igitangaza, abone ubuzima, abone impinduka, abone imibereho mishya, abone ineza yawe. Uwiteka Nyiringabo, ndagushimiye kuri Imana yumvise gusenga. Icyubahiro ni kibe cyawe mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Imana nibaha umugisha, amahoro y'Imana abane namwe.